Bakuzi wa filme nyarwanda umva ko warebye filme iyo dukuzaniye ni filme nziza iryoshye. Uyu musimbe yavuze uri shuwa neza yuko atari byo. Isimbi yaruhijwe n'ubusa bwazanaga inda nk'iturufu kugira ngo icukurwe bwa Cyusa na Irabizi kuba ko yari yibugije yuko Cyusa ashobora gufata iri bagenzi bakaba bakwigira hanze ndetse Isimbi yatekerezaga yuko kuba yafata inda ndetse akavuga yuko Cyusa yamutinda yatekerezaga yuko ari iturufu ikomeye cyane ariko yibeshye cyane kubera yuko yari yirengagije yuko Cyusa afite uburenganzira n'ubushobozi ndetse bwo kuba yafata iri bagenzi bakaba bakwigira hanze kandi koko kuba yaramutinda ndetse n'iyo yaba yarayimuteye ntabwo byamubuze kuba bagenda cyangwa se ntabwo yamubuze kuba yagenda ndetse ubukwe niyo babwihera bakagenda bakabukora muri Amerika cyangwa se bakaba bakwirengagiza n'iyo miryango dore ko atari n'iyabo ndetse ubukwe bwakomeza bugataha cyane yuko Kanyana afite amakuru ndetse ashobora kuba yaha iri bageze ndetse iri bageze akamenya akamara kuvumbura yuko abatari ababyeyi be kandi yose bageze n'uruhare mu kwica ababyeyi be ndetse akaba yafata umwanzuro akaba yakwijyana Cyusa ndetse bakaba bakwigira muri Amerika ubwo bukwe akaba ariho babukora ndetse cyane yuko uyu muryango wa Cyusa ndetse ukunda iribageza cyane. Sasa rero uyu mukobwa Isimbi navuga yuko yavunwe ubusa ndetse yaruhiye ubusa nk'umurozi niko bajya bakunda kuvuga ndetse ukoze ikintu ukaruhira ubusa umeze nk'umurozi. Umurozi ni uroga umuntu nyamara atari bunamwishyure ahubwo ari ukugira ngo agire nabi gusa. Sasa rero Isimbi nawe bisa nk'aho ari kwemeza kuko n'ubundi uko byagenda ariko kose niyo yaba atwite n'ubundi ntago iribageza cyangwa se ntago iribageza n'ubundi ariko kubana cyose kuko iribageza ntago byatuma aza ngo amuhitemo dore ko yamaze kuba yamusobanukirwa ndetse yamaze kuba yamenya imico ye itari myiza ndetse yanabyivugiye umunsi bari guhitamo ndetse aravuga ati ubu n'ubundi ninde utagutenda uri gushyira inda aho ngaho iturufu ndetse yo kugira ngo unyigarure nyamara yibeshye cyane kubera yuko iyo nda n'ubundi niyo yaba itwite cyangwa se niyo yaba ari iya Cyusa n'ubundi nta kintu na kimwe ushobora kuba yahindura kubera yuko n'ubundi inda ntago isobanuye urukundo ndetse inda ntago ari amasezerano buri kintu gifite agaciro cyangwa se ikintu gikomeye ni isezerano mwarahiriye cyangwa se mwasinyanye imbere y'ubutabera niyo mwamwasinye murasinyura ndetse mugakora icyo bita gatanya kandi buriya ikintu cya mbere ahubwo buriya mbere y'ibindi byose ni urukundo ndetse urukundo nyakuri kubera ko urukundo nyakuri buriya nta n'ubwo rugero rurangira urukundo burarurangira ntabwo ruba urwanya rwo ndetse ntabwo ruba rwarigeze urwanya rwo ahubwo mwa mwaribeshye. Sasa rero ikigaragara ni uko Cyusa na Irabizi bageze ndetse bakundana cyane kandi baraberanye kuko bafite n'umutima umwe kuko bose bafite imitima myiza ndetse abantu cyangwa se umuryango wo kwa Rugema wose umutima ni umwe tuve ku mugabo tugere ku mugore ndetse tujye no ku muryango w'umugore ndetse mwabonye murumuna w'umugore cyangwa se uwo bita Fabiola mwabonye ubugome yifite mwabonye ubugome ahagaze ndetse mwabonye umujinya cyangwa se indanga cyangwa se kamere kabisa ni umukobwa mubi cyangwa se ni umugore mubi cyane kubera yuko anagufasha cyangwa se akaba yabona nuko kwica yakwica kubera yuko no kuba iribageza cyangwa se no kuba iribageza bayo muri ubuzima ahanini uyu mukobwa Fabio yabigize mu karerane kandi no kuba Isimbi atwite Fabiola ni nkaho ariwe wamubanguruje. Sinzi umurizo kubona atera iryo jambo cyangwa se atera iyo iki gitekerezo muri comment ndajya mu gihangane niba rivugitse nawe mu nyimbabare cyane kabisa ariko niko bimeze ameze nkaho yamubanguruje nkubanguruje hino wamugana niko umuntu abonye atubwira muri comment ariko n'ubundi ibyo ngibyo nta kintu biribuze kuba byahindura kuko nago byahagarika urukundo ruri hagati ya Cyusa na Irabizi ndetse ni urukundo rwa nyarwo kandi ubona yuko koko ari urukundo rukomeye kandi rufite imizi rwashinze imizi ndetse bakundanye kuva kera bakira abantu agira nk'ubwiza ukuri yuko na Cyusa mbere yuko avano muri Amerika cyangwa se mbere yuko aza ahangaha yaje ashaka iribageza muri byuka filimi itangira Cyusa no muri kintu cyamuzanye ahangaha byari gushaka iribageza none yaramubonye kambwira yuko rero hari ikintu cyatuma agenda atamugenda ndetse umuryango wose urahanga kubera yuko waje gushaka iribageza. Sasa rero iribageza umuryango ndakira mu minsi yuko umukundo kubi kandi kugenda rwose n'ubundi azagira n'ubundi azagira kandi n'ubundi azagirayo. Sasa rero uyu mukobwa n'ubundi aravunwa n'ubusa niyo mpamvu ndi kuvuga ati ari kuvunikira ubusa umurozi. Sasa rero mwabonye uko byaje kuba bigenda ndetse cyo kora habaye amahirwe mu kantambara ntiyahabaye yahaba noneho umuriro bari kubatsaho kakahava. Sasa rero biraza kuba byagenda gute ko Isimbi yafashe inda ndetse agafata inda akagira turufu akavuga ati iyi nda igomba kumbera turufu ndetse indi igomba gutuma nica ubukwe bwa Cyusa. Sasa rero buriya yikojeje ubusa kubera yuko n'ubundi nago kuba umuntu yaragutenda nuri nago bivuze yuko mugiye kuba mwakoroka kandi
inda n'ubundi kugira ngo ayimutere byanga byakora isimbi abifitemo uruhare rukomeye cyane murabyibuka igihe bigeze kuba barugacyusa ndetse ari Fabiola ubikoze ndetse icyo gihe Fabiola bikora cyusa cyangwa se isimbi yafashe cyusa aba yamujyana mu cyumba nago tuzi ibyakurikiye nyuma wasange naho iyo nda yavuye cyane kandi niyo inda yawe yaraje nyuma n'ubundi nta kintu yahindura ndetse umubano wa cyusa ndetse na yibageza kabisa kuko cyusa n'ubundi akunda iribageze byemezwe kandi nayibageze akunda cyusa kandi nawe azukuri kubera iko wabanje kumujisha ndetse wabanza kugira gute abanza kumugira nyine kumubeshya ndetse wabanza kumugira nk'injiji kubera iko bari kumubeshya ko isimbi ariwe iribageza ndetse byaje kuba byagaragara finali kandi kindi urumva cyusa kigire naha yabanje kubana na isimbi ndetse yabanje inshuti na isimbi azi ko ariwe iribageza ndetse igihe atari yakamye kure ariko byaje kumenya kure aje gusobanukirwa ndetse aje kumenya isimbi cyangwa se aje kumenya isimbi ni muntu cyangwa se aza kumenya noneho iribageza abanyawe nuwe ese iribageza we ni muntu ki ese aba bombi batandukanye ni byaje kuba yamenya ndetse uyu muryango wamubereye umuryango mubi kandi yaje koko aje kwishakira iribageza sasa rero buri kintu batazi bose nuko Rugema ashatse yagira gute yaba ariko bakigendera mbere yuko iribageza yibuka ibintu byose kubera yuko buriya ari kwicukurira umwobo ndetse ari kwinavuga ko ari kwenyegeza itanura ry'umurongo rimutwe kubera yuko uko bari kugira gutya bavuga ati ubukwe nibuhagarare uko nibuhagarare gutya niko bari kwicukurura kandi yanze kurekwa ngo ubukwe ngo butahe rwose aravuga ati uko byagenye nkwe koko reka dukurikize igitekerezo umukobwa wanjye ni nsanga arateye umukobwa wanjye nda nawe hari ugomba ko wambujyana kandi koko n'umuri Rugema iribageza cyangwa se iribageza nago ari umwana ndetse isimbi niwe mwana w'nyakuri byanga byakora urumva ko ari we yitaye sasa rero uyu mugabo Rugema ari gucukura umwe wabazaga bandi yende kwabwira sinzi rero uko biruze kugenda se muratekereza mama wacyusa ndetse na abana n'umukobwa we ndetse n'umugabo we baje kuba bagira gutya bafata cyusa baramubaza ati se cyusa ibyo isimba ari kuvuga kuko nibyo baramuteye ndetse cyusa situzi igisubizo agiye gutanga niba cyusa abizi neza niba yaramutene cyangwa se abikeka cyangwa se azi niba yararyamanye nawe ntabwo tubizi sasa rero ngo tegereze ngo agiye kuba yatubwira iki agiye kuba yavubwira iki abanyarwanda bose bakurikiye filime cyangwa se n'abandi bose yaba abarundi yaba abantu bari muri Congo yaba abantu bari hehe hose na United States mbona mudukurikiye bose araza kuba yababwira iki araza kuba yatubwira iki cyusa agiye kutubwira ati njyewe naryamanye na n'uyu mukobwa agiye kutubwira ati njyewe ntabwo yigeze ryamanye n'uyu mukobwa agiye kuvuga ati bangize ikigo rye cyangwa se nene atawe ubwenge ryamanye n'uyu mukobwa sinzi ikintu agiye kuba yatubwira ariko uko byari uko kose uyu mukobwa isimbi yamwikuriyeho ku buryo bushoboka ubwari bwo bwose ndetse ngira ngo mwese mwarabibonye rusange cyusa agiye kuba yaduha igisubizo twese ndetse tubaza kuba twasobanukirwa ndabizi ese cyusa naramukabwiye iwabo akabwira ati njyewe nco bishoboka kuko byabukuri bishoboka ko nshobora kuba narateye uriya mukobwa isimbi inda sasa rero akimara kubabwira ibyo ngibyo muratekereza ari buze gukurikira njyewe ikintu ndi kubona gishobora kuba cyakurikira ibi bintu nuko bashobora kuba baturukana iribageze bakigenda shoko abaturukana iribageze bakigenda ndetse bakagira iyo ngiyo mu mahanga ndetse iribageza akigendera gahunga uyu muruho wo kwa Rugema kandi koko niko bigomba kugenda ndetse mbona ariho igisubizo kizima cyavu kubera yuko iribageza nako uyu muruho wo kwa Rugema cyangwa se iyi ntambara kwa Rugema nako zigira ayicika kubera yuko uyu mugore naramukatashye cyangwa se uyu mugore mukantambara cyangwa se nyina ntambara bitewe n'uko mwita naramukatashye sinzi niba iribageza azamusiga amahoro hanyuma yuko bamuhisemo ndetse ndabizi neza yuko biri mubaza ndetse bikamutera agahinda ibi bintu bikomeje kuba agaterera nzama ndetse ibintu bikomeje kuba byagurana kandi njye cyo kubana n'uko biri buze kurangira nabi cyangwa neza sasa rero uko byaje nuko koko kose bigomba kurangira n'umuntu David Shuguri ati twe twadutegereje uyu munsi twibaza ati cyusa azahitamo ndetse bamwe bashidikanya bavuga ati ashobora kudahitamo iribageza ko ngira ngo mwese mwashize amatsiko mwabonye ko cyusa yihitiyemo iribageza ndetse twese tubireba ku mugaragaro buri wese abireba cyusa aje kuba ahitamo iribageza ko ari wakunda kandi koko akunda iribageza penge nahoraga nabibabwira buri munsi mbabwira ati cyusa nta wundi mukobwa azigira ahitamo kubera ko akunda iribageza mu buryo bwa nyabwo ndetse bushoboka ubwari bwo bwose sasa rero reka mbabwire ati
ukuntu biri buze kuba byagenda sasa ukuntu biri buze kuba byagenda nyenda ndi kubona yuko abashora kuba baze gucikana uyu mwana w'umukobwa iri bageze kubera yuko nago bamureka izi ntamba nago bazazivamo niwe tegereza ibintu by'urukiko ndetse urukiko rukaza rwemeza yuko huko uyu mukobwa atwitinda yacyusa ibi bintu bizabisubije ibintu nyuma kandi nubundi nuko kabone nubwo yasanga atwite inda yacyusa nubundi ntacyo byahinduraho mbwira ukuntu washaka umugore udakunda umugore udafite umuco umugore utiyubaha ngo nukubera yuko ashobora kuba atwite inda yawe ibyo ni ibintu bidashoboka kandi ni ibintu udashobora kuba nawe wakora kuko igiye kuba ku rugo cyangwa se ugiye gushaka umugore ugomba kwitonda kubera yuko uko byagenda uko kose utitonze urababara ndetse iyo utitonze nyuma uhura n'amarira ndetse urarira ukababara sase rero bigiye kuba byagenda gute mama bigiye kuba hakurikiraho iki nyuma iyi munsi udasanzwe uyu munsi twa dutegereje ndetse isimbi yasebye rwose hejuru y'ikanzu yari yaguze ngo $1,000 nawe mwayibonye ikanzu y'impenure kabisa ngo yari yaguze $1,000 yari yipanze rwose hari azi ko ngo agiye gutsinda reka tubanze dusebure tugaruke kuri ibibazo ndetse naza kuba nabwira ukuntu bibuze kuba byagenda sasa rero umukobwa isimbi yari yipanze kabisa yipanze kanzu rwose ngo yaguze $1,000 hari yameze neza cyose ari kuvuga imyitwarire myiza ndetse atigeze avuga ibibi bye ari kuvuga imyitwarire myiza rwose umukobwa rwose yari guseka yishimye avuga ati bamisemo karabaye dore uyu mukobwa iribageza n'ubundi ntabwo yajya muri Amerika ntakuni uyu mukobwa iribageza umusaga gutya ntakuni ikobwa iribageza wakuze ameze gutya ndetse wirwambaye izungutiya yajya muri Amerika ariko nyamara ntabwo yarazi ko ari kwibeshya cyane ndetse ntabwo yarazi ko ari kwishuka cyane kubera yuko cyusa byose yaje kuba atumara impaka ndetse yaje kuba abisobanura neza cyane kandi byasobanutse ndabizi neza yuko mwabonye ukuri sasa rero akimara kuvuga ukuri isimbi yabaye nk'umuntu uguye mu kantu ndetse isimbi yababaye cyane isimbi yabaye nk'umuntu uguye mu kantu ariko nkuko nakubwiye ati uramugara mu kantambara bafite imipango yari yerekuye uramukobwa Fabiola kugira ngo bagire gute kugira ngo afashe akomeze isimbi kuko yatari kuri Fabiola ntekereza yuko isimbi atari gupfa gutekereza biriya bintu ibyabyo bikunze Fabiola ashaka kuba uramufashije gupanga uramupanga ndetse akavuga ati uko biribuze kugenda nibaza ko nibo baramutse bataguhisemo biraza kuba byagenda gute nshobora ndatekereza yuko ari Fabiola ushobora kuba wamwigiye uriya mugambi kuko isimbi rwose ntabwo njye ifite ntabwo apfa gutekereza biriya bintu ngo avuga ati ngo turibuze kuba twabeshya gute cyangwa se turibuze kuba twahita dushyira ku mugaragaro ibintu gutya sasa rero uyu Fabiola niba ari nawe wabipanze birumvikana kubera ko n'undi n'umugome n'undi imipango nk'iyiruka bisaba kwicira cyangwa se kuzambya ibintu arayihorana kandi babijambije kuva kera kabone yuko ubu ngubu iyo batabizambya ubukwe babwarana bayo ubukwe babwaranarangiye ariko bahoze kera bavanga ibintu kandi icyo nakubwira nuko n'undi nago umuryango wa cyose nago uzigirwa kuzima kuba ko n'undi nicyo cyabakuye muri Amerika bavuye muri Amerika baje gushaka umugeni bavuye muri Amerika baje gushaka iri bagize wabo ndetse iri bageze wakuranye na cyusa kandi iri bageza uziranye na cyusa nagira ngo kubwira ati Imana ihindura amateka kandi iri bageze nago zigira aba ahanga iri bageze nago zigira aba muri uyu muryango ndetse iri bageze nago zigira aba inaha mu Rwanda iri bageza azajya iyo ngwiye muri Amerika kwa ko n'undi ibageza yarabikoreye ndetse yarabivunikiye ndetse yitwaye neza sasa rero tukiri muri ibyo hari ikindi kintu tutakwiye kwirengagiza ndetse ni nawo muti w'ibibazo byose muri kubona ahangaha icyo kintu iribageza naramuka abonye umutiwe akabasha kuba yakwibuka ndetse akabasha kuba yamenya ibyababyeyi biwe ndajya kumubwira ati riraba ari ryo herezo ry'ibi bintu riraba ari ipfundo riruze kuba ryarangiza ibi bintu ndetse uriya mugabo rugema nibyo yandi kwabwira atari kwicukurira umwobo kubera yuko Emile na kamarade igihe babahaye cyo kuba bavuye ahanga kigiye kuba cyarangira kandi uko byagenda ariko kose bagomba kugenda ariko bamaze guha umuti iri bageze kuko ntago bagenda batahaye umuti iri bageze kuko batamuhaye umuti nta kintu na kimwe babakoze kandi batamuhaye umuti nta kintu cyabo cyarabazanye inahanga ndetse na muzehe ubwawo ubwe ntago yabemera ko bagenda badatanze umuti wa iri bageze bafite gukora uko bashoboye ariko kose bakaba batanga umuti ndetse bakaba bawuha iri bageze ndetse iri bageze namara ko bampa umuti aya nkubwire yuko ibintu byose rabigiye ku murongo ati kubera iki nibyo tugiye kuba twaganiraho sasa rero niba muha umuti akabasha kuba yakwibuka nawe utekereza iribageza umwanya ari wowe yibuze utekereza umwa iribageza natangira kwibuka ibyaye n'ababyeyi biwe ibi bintu biri kugana finale kandi natekereza ko biribuze kurangira neza iribageza namara naramuka yibutse ndetse akaba yamenya ukuri
ku babyeyi biwe bireta bishyira akadomo kuri izi ntambara zabaye urudaca, bireta bishyira akadomo kuri izi ntambara zitajya zirangira ndetse biraza kurangiza uyu mugabo Rugema. Uyu mugabo Rugema yigize ishyano ryose, uyu mugabo Rugema ndetse ni uhagarariye amatiku yose uko ubibona ahangaha, ndetse niwe wabiteje byose, niwe wabiteje byose. Kabone ubwo Rugema buri yatanga iribageza cyane, ariko none ntago navuga yuko amukora kubera yuko yamwiciye ababyeyi. Nta kuntu umuntu akwica umuryango yaza agute tongo uti ndagukunda mwana wanjye, ibyo ntago byumvikana ndetse nta nubwo wabimbwira kabisa. Ese nawe ndabizi uri kureba iyi video cyangwa se uri kutwumva iki kiganiro, nago wabyumva, nago umuntu yakwicira ababyeyi ngo narangiza kubwira yuko agukunda. Sasa rero iribageza uriya muti n'umugeraho, nibyo nari kuvuga, uriya muti n'umugeraho biraza kuba ari ipfundo, biraza kuba ari iherezo, hariya niho uruzingiye, niho uruzingiye kabisa, kuko umuti nuramuka umugezeho akabasha kuba yawunywa ndetse akabasha kuba yakwibuka iby'ababyeyi biwe. Ndetse ruriya rukiko bari kuvuga ngo bagiye kugana barega ubusa, barega ubusa, barega inda, ndetse inda ubundi umuntu mukuru arega inda gute, umuntu mukuru wundi yarega inda gute, ubundi byo kurega inda uri umuntu mukuru, bamwinyindezo yarabye bamwimindezo wiri umuntu mukuru, sinzi ukuntu warega inda, kandi kabone nubwo yaba twite inda yacyusa n'ubundi yamufasha, yamufasha ntari bicyusa, ntago ari umukire ndetse ntago abuze amafaranga kuba yamufasha, ndetse aba ba muri Amerika ntago abuze amafaranga kuba bafasha umukobwa. Rero ugiye kubyara ntago ari ibintu bigoye, sasa ibyo ni ibintu byoroshye, ariko rero kabone nubwo yamufasha ntago usobanuye yuko yahita amugira umugore we, ni ibintu bibiri bihabanye. Kabone iyo umuntu yagutenda ntago wamusinyiye amasezerano yuko mugiye guhita mubana, ndetse uyu muntu yagutenda ntago babivuze yuko agiye guhita aba umugabo wawe, ni ibintu bibiri bitandukanye. Ndagira ngo nkubwire uwo mukobwa uri kutwumva unitonde neza, kuko uyu muntu agutenda nagusana uko mugiye kubana, ndetse uyu muntu agutenda nagusana uko abaye umufasha wawe cyangwa se umutware wawe, kubera yuko nigenda nyuma bivuga ati nibiti yubashye ukereka umukobwa wawe ubusa, uko cyangwa ukereka umusore mukundana ubusa, cyangwa se ukamwereka isoni zawe, cyangwa se niko bakunda kuvuga mu kinyabupfura ukamwereka ubwamburire bwawe ngo muryamane, ntago byo yabivuze urukundo, nta ndetse nta rwa bisobanuye urukundo, ahubwo ikintu cyo kiba bisobanuye isoni ko ari irari ry'umubiri mushaka kwimara, kandi iryo rari koko muraryimara ndetse mukamwana ryamana, ariko nyuma yaho ntago yabisobanuye urukundo, ndetse kuryamana buriya ntahantu bihure n'urukundo, kuba mwasokana n'umuntu ahantu bihure n'urukundo, kuba wararutekereza umuntu ndetse mukirirwa muvugana cyangwa se mukivuga mbugana kuri telefone, byose nibyo byose ntago bisobanuye urukundo. Ndagira ngo unyumve neza, kuba waryamana n'umuntu ntago ari urukundo, kuba mwavugana buri munsi ntago ari urukundo, ndetse no kuba mwakwirirwana ntago ari urukundo, ndetse urukundo ni wa muntu ukwitaho, wa muntu umenya igihe ubabaye akabasha kuba yakuza impande, wa muntu ukora ku marangamutima yawe, wa muntu ukunda kabone nubwo mwamutaryamanye, wa muntu utifuza kuryamana nawe ahubwo wumva ushaka kugumana nawe gusa, ahubwo wa muntu wuzuza ibyishimo byawe kandi mutigize mukora n'ibindi bintu ibyo ari byo byose, ariko umuntu ubona gusa wukiriye dragu tutekeje ko utawumva no kuryamana, no ibyo bitandukanye n'urukundo kure cyane, ndetse ibyo bintu abantu benshi babyibeshya, ndetse kubona umukobwa ukumva aramwifuje cyangwa se kubona umusore ukumva aramwifuje cyangwa se kubona umusore ariko kwifuza kugira ngo babe mwaryamana, ibyo bintu bitandukanye n'urukundo kure kure kure, ndetse nibyo isimba shobora kuba yaritiranyije wenda n'urukundo, simbizi kubera yuko yazaga yiyambitse ubusa imbere ya cyose, kandi ndabizi neza yuko imibiri dufite yacu ntabwo ari imibiri imyembaraga ku buryo umuntu yazambaye ubusa cyangwa se umuntu yazambaye kuriya ngo ubure kugira intege nke y'igihe wamuhaye umwanya, igihe wakoze ikosa ryo kumuha umwanya ukamuha karibu, icyo gihe wakoze ikosa rikomeye cyane, kuko uko byagenda kose umubiri ushobora kuba wakuganzwa kurusha imbaraga. Rero nagira ngo mbabwire rubyiruko cyangwa se abantu bari kunyumva mwese, mujye mwitonda umuntu igihe ubona ashobora kuba yakugusha mu bishuko, ntukajye umuha umwanya ndetse ngo umuhe umwanya mu buzima bwawe, especially niba ubona umuntu ashaka kuhugusha uwamushyire kure, yamushyire kure, kuko nta kintu cyiza akwifuriza ndetse nta n'ingeso nziza ashaka gushyira mu hugu, ashaka kugushyira mu ngeso mbi, kandi ingeso zishobora kuvamo ibintu bibi nk'ibyo muri kubona mwabona kuri uyu mukobwa. Isimbi rero sasa agiye kuba yabigenza gute, ndabona biruze kuba byaborana, kandi uyu muryango nyamara ikintu utazi nuko Isimbi cyangwa se iribagize yaraza kuba yabonye umuti bibuze kuba byasobanuka byose. Sinzi niba Fabiola hari ikintu azi kuri ibi bintu, sinzi niba Fabiola abizi ko umuti ushobora kuba wagera kuri Isimbi, sinzi niba mama wa iribagiza cyangwa se Mukantambara abizi ko umuti ushobora kuba wagera kuri iribagiza, sinzi niba
wakuntuza we arabizi uyu mugabo rugemo we arabizi yuko umuti uri mu nzira dushobora kuba wagera kuri iri bageza isahani isaha ariko aka kanya byirengagije akanya ndetse yabirengeje amaso abirenze ingoyi kandi nago ziko ari kwicukurira umwobo rajya nkubwire yuko kabone nubwo bakunze bafilimi zero musara bingi bitabashimisha kubona iribagiza ndetse no kubona iribagiza bigenze ndagutse cyangwa se kubona isimbi azanye indagaita abyica ibintu byose bikaba bigiye gutuma ababyeyi ba isimbi se cyangwa se ababyeyi bacyusa mu baboriri ababyeyi bacyusa ndetse na cyusa bagiye kuba batinda hangaha najya nkubwire yuko ni bibi ariko nako ari bibi cyane ati kubera iki atari bibi cyane kandi yitambitse uyu munsi uko byanjye uko ruko kose nubundi niba warakoze icyaha icyo ari cyo cyose ugomba kubona ingaruka zacyo sasa rero ndagiye nkubwira aka kanya iribageza aramutse agiye ndetse bakaba bamuhitamo bagahita bagenda kuko direct iribageza atabonye umuti ndagiye nkubwira yuko nago uyu mugabo rugema n'umuryango we babaho nago bababonye ingaruka zuko biciye uyu mwana w'umukobwa iribageza nago izo ngaruka babazibonye kabisa nta kintu na kimwe bababonye ndetse nta n'igihano rugema yababonye ahubwo nagiye nkubwira yuko kuba bigiye gutinda gutya bigiye gutuma noneho byose bikemukira icyarimwe ibibazo byose biraza gukemukira cyangwa ndetse ku murongo kuko uyu mwana w'umukobwa kanyana nawe ubwe azi ukuri afite ukuri kabone nubwo wenda adafite ukuri kose ariko ukuri afite kurahagije ngo abe yabyutsa intambara ndetse intambara iribuze kwerura hagati yaribugeza n'uyu muryango kubera yuko uyu mwana w'umukobwa kanyana nawe ararambiwe abonye ukuntu ibintu byose bigenze ashobora kuba yafatira bageze akamubwira ati reka noneho mvuge ukuri kose reka nkubwire ukuri kose ndetse reka nkubwire ukuri k'uyu muryango ndetse reka nkubwire ukuri kw'ababyeyi bawe banyawe wawe nawe ari ababyeyi bawe banyawe ndetse aramutse amubwiye ukuri ndagira nkubwire yuko yaba akoze umuti w'agatangaza kubera yuko yaribugeza nawe yahita ahaguruka kandi murabizi ko wawe wacyusa wamaze kubikeka ndetse mwabonye mama wa cyusa abwira umugabo amubwira ati uriya mwana w'umukobwa iribageza njyewe narahira ndetse nashyiraho n'intego ni nkaho ariko yavuze ko uriya mwana w'umukobwa iribageza atari uwo muri uriya muryango kuko baratandukanye n'imico cyane n'imico yabo iratandukanye cyane sasa rero ibiraza gutuma bigenda gute sasa ukuntu buruze kugenda ndetse bishobora kuza kubyutsa intambara kugira ngo irangirire rimwe ndetse ibintu byose bigire rimwe ku murongo kenegeza yuko ari byo byiza ko ibintu byose byarangirira rimwe ndetse tukareka kuba confused cyangwa ibintu bikareka kuba byaducanga bikaba byarangirira rimwe kuko nta kuntu bagenda ndetse ngo basige uyu mugabo rugema ari mu mitungo yaribagize ndetse atabonye ingaruka z'icyaki yakoze cyo kuba yagambarira ababyeyi bayiribagize ndetse yuko bayazana iribagiza akamufata nabi kandi nyamara imitungo barimo ariye bakunze wa filimi zero musaraba reka mbembaretse ndetse mutegereze episode igiye gukurikira kandi agira ngo mbabwize ukuri yuko itari buze gutinda bakunze wa filimi zero musaraba turabakunda cyane cyane ariko mbere yuko ngenda mbere yuko ngenda ndagira ngo nkwibutse ubashe kuba wajya muri comment uduhe igitekerezo cyanditse ukande like ndetse niba utarakanze subscribe nyamuneka kandi subscribe kugira ngo atazagira ikindi kintu icyo cyose kizagucika kabisa kandi numara gukanda subscribe kandi na share ndetse uba wabasha gusharinga inshuti zawe kugira ngo zibashe kuba nazo zaryoherwa ndetse hari nk'ikintu uramutse utarasobanukiwe muri filimi cyangwa se hari ikintu utumvishe nicyo gihe jya muri comment uba washe kuba waduha igitekerezo cyawe cyangwa se utubwire ati aha ntago nahumvishe umunsi wandi cyangwa se muzavugeho turabakunda cyane cyane bakunze wa filimi zero musaraba cawo hasta la vista.